Oui, Fabien. Yego. Amahoro y'Imana. Amahoro y'abandi namwe. Niko pole sana kiriya kiganiro nabonye ikiganiro ndumva gahinda karanyishe. Niko byabaye ryari se bijya bintu mwuka agira Imana. None se je narimaze ukwezi. Iya bintu bitubayeho. Bimaze ukwezi. Urumva ukwezi afeka ndeze. Guturuka ndumva ari ukwezi kubura niba kubura kwabakura iminsi 2 cyangwa 1. Ubwo rero nagiye ngora nyine ngiye mu Rwanda n'intambara nyinshi z'abanyamadini ndetse n'akaboko nyine k'abakomeye byari ibintu bikomeye cyane. Yego. Ntabwo rero bifuzaga ko ibyo twavuze twabivuga. Pole sana. None se Nyamirambo mwari muri brigade ya Nyamirambo? Yewe badufatiye ubundi twebwe tuvuye gusenga. Noneho badukubita mu bintu by'umukara mu mutwe. Mugenzi wanjye bamutera igishinge baramukingiriza natwe baradusingiriza. Mugenzi wawe? Twaje kwikangura rero turi ahantu mu maboko y'abariya bagabo. Babakubise umva bakoze ibyo bashoboye. None se uwo Manuel wapfuye nuwahe nuwa Rusizi nawe? Manuel nuwa Rusizi wavuze mu kiganiro numvise bambe. Manuel ni umugabo wari waje ku umunyemano nawe. Yari yaje agira ngo duseke umusengere yari yaje avuye mu Butare. Ni umunyabutare. Ariko ntabwo twari tuzi we ntawe urumva baramufashe gutyo nyine bitewe nawe no kwihagararaho mu mwuka. Yakindi ijambo babwiye nyine gituma bamukata nyine baramukase yahise kutasara. Baramukase? Bamukase ubugabo. Ibyo byabereye hehe i Kigali nyine? Byabereye i Kigali. Ngende kukubwira ngo twisanze mu maboko y'amadufungiye ahantu mu mazu tutazi. Mu mazu. Ntabwo bwira ni buke. Ubwo rero nuko bimeze nyine. Bambe. Ubwo rero naje kuvayo ngiye Imana yabateje kudahuza kubera amafaranga bari bankuye mu mufuka. Wabivuze ibihumbi 60. Mu kuvayo rero bajya kunjugunya ahantu bita mu miduha mu bitoki. Ubwo niho nisanze mu gihuru ndamukayo ngera ahantu mu Kagigi mu Gasenta ndakomeza ngera ahantu Nyamirambo ndakomeza ni Nyabugogo. Ubwo niko kuza gushaka umuntu umfasha ndatega nzira mu rugo. Wasubiye mu rugo Rusizi Rusizi? Ndi Rusizi. Baba we polisa. None se umuntu yagufasha te ko umuntu yagufasha te kuri nimero yawe ya Tigo cyangwa ya MTN? MTN ko nayiri ku kiganiro. Kereka niguhaye. None ntuze Florien sari hehe? Ndabara cyane Florien ari muri gereza? Urahazi se byibuza? Ari muri gereza Florien? Kuko badufashe tuvuye mu masengesho ubundi. Imodoka iduparika imbere indi duparika inyuma. Tugize ngo twiruke badufashe badushyiramo amapingu. Abandi bababohesha imigozi kuko batubohesheje imigozi iriya ikomeye ku buryo utari kwikuramo bakoheye inyuma ntabwo wari kubyikuramo ngo bishoboke. Ubwo bababwiraga ko babajyana hehe bari bande se ubwo? Mu badufashe batubwiraga ko ari abakozi ba leta. Twebwe turi bwisobanure tugeze iyo tugiye. Hanyuma rero nta bindi birenze cyane kuko mu kugerayo rero twatangiye guhatwa ibibazo by'ibintu ngo twagiye tuvuga ibintu byinshi. Batubajije ibintu umuvandimwe
uretse ko abantu muri iyi minsi badakunze ukuri bakunze ikinyoma kukinira nk'abamira ubugari ariko mu by'ukuri twarashize umva ntabwo nakubwira uyu mwanya ngenda cyafite n'ihungabana mu mutwe ubwo nabonye rero nje mbona kujya kwa muganga hano biragoranye nshaka umukongomani niwe uri kumfasha umukongomani niwe urimo aragufasha hari umukongomani uri kumfasha kumurikirana uri muri vuriza hakurya Bukavu se cyangwa ni muri Rusizi ndi vuriza hano Bukavu n'uwazi Bukavu ndahabona wambukiye Rusizi niba ari ya mbere hano Nyawera niho ndi kwivuriza hakurya Bukavu nuvuga ngo Floriye Miravumba wapi ntabwo uza hari sibo afunge ntabwo hazi ntabwo ndawari n'ukuri ku buryo n'amafoto kugira ngo ari amafoto ubona ameze kuri ya kiyabone ni umupolisi wabidufashijemo akavuga ngo igiye kubibafashamo kuko nabonye muri abakozi b'Imana igiye kubibafashamo mubone ibyo muzajya mubwira abantu b'Imana ariko nimwe nabibaha nimuzavuge izina ryanjye ubwo nyine urumva n'ibanga ryanjye nawe nyohereza nimero yawe umuntu yakoherezaho impuze nabyumvise watabaje nyohereza nimero yawe 078 078 250 078 250 564 karindwi ongera uyisubiramo nyumve neza 078 yego 250 564 karindwi hanyuma harya amazina ninde Twagiramungu Fabian uyu munsi nari nifuje kugira ngo nkugire inama ubwesikoro n'ubwambuzi kwambura abantu ibyo bintu ni mu bireke reka nkubwire muvande yego ubwo bwesikoro buri munsi ari bwo dushinja oya impamvu mbikubwira buri munsi nta kintu cyiza ubona ko wakoze b'Imana uyu munsi ubu tuvugana wowe ntabwo uri mu Rwanda na mwene wanyu mwese muba mu Bugande ntabwo muba mu Rwanda ibyo bintu uvuga ngo muri Kigali niba ariho tuba wowe uhinyuze uje iwacu ibyo bya buri munsi umuyobozi w'umudugudu wawe yitwa nde umuyobozi w'umudugudu yitwa nde Fabien Kanizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko amano nta kibazo na kimwe gihari utameze fresh ihangane n'ubuzima niko isi imeze no munsi abari sawa ejo akaba atari sawa niko isi twayisanze tugomba kubiyoboka dutyo ahubwo tugahangana n'ibyo dusanze ku isi kuri screen zacu ndi kumwe na Pastor Claude Niyonzima Imana ifite pièce Pastor Amen uremewe nawe uremewe urakomeye n'aba badukurikiranye baremewe bose baremewe ariko Pastor nshaka ko kino kiganiro tugitangira dusenze turasenga dushoje nta kibazo turasenga dushoje cyangwa njye ntangire nsenga oya uracyari umupagani ntabwo urabatizwa nicyo kintu nkwangira rero nose umupagani n'umuntu utarabatizwa niba unyanze Imakerera arankunze Ezekera arankunda Jista arankunda Intwaranwa arankunda Urugendo arankunda Baraka arankunda Albert ni unyanga nese Albert anyanze Baraka kankunda ibihumbi akoze ibihumbi 100 wowe Sasa rero ndumva nawe ngomba kugucira umugani nta kibazo no wo gukura ipantaro ugakata ipantaro ngomba kugucira umugani reka nkubwire impamvu abantu dukenerana buraba nciriye umugani nsigana isomo cyaje uvuga ngo umugabo amwera undi kugira ngo azamumwere nawe urumva kuba byaguteye isoni umugabo yogosha umusatsi undi kugira ngo azamwogoshe uwundi yego
umusatsi wari wose ariko se ubundi kuki ikibazo tugira abanyarwanda no ushaka uwo ku mutwe yego nizishaka zibe impembe ariko pastor wana muganire kanze nkubaza kuki abanyarwanda tugira ikibazo iyo umuntu avuze umusatsi wo ku mutwe nta kibazo twamanuka twagera aha ngaha hano gutya bikaba ikibazo twagera aha ubundi kimyozo yogosha aba afite uburenganzira bumureba mu bwonko yego niko gahunda zimeze niko bimeze ndakubwiza ukuri bambaye neza nk'ibisanzwe asante sana barikiwe sana abantu bari kuvuga ngo urukubyibuha kore siporo gitara ryitwa rurangiza rwa burundu abandi bakagira bati urukumva ururangiza rwa burundu ururangiza rwa burundu rirurangiza haleluya amena mushomba ariko mavuta yawe niyo mpagurukiyemo satara yo mashara ariko ndasenga nyuma shora Albert niyo saba karame umuntu urandiya nanje naje kukureba kuko umuntu ninjya ururimi rutavuga nta macandwe azaho pastor reka nkubaze ikibazo ushobora kubaho icyumweru utaravuga witurije nese ko nafite ubumuga bwo kutavuga nabuzwa n'iki kuvuga ariko nubwo wavuga ubuzi bitavugwa nyine ibiki bitavugwa ni biki watuka imana watuka mwuka wera mwuka wera manuka mwuka wera manuka mwuka wera manuka imitima yacikizwe wabarakura gukeneye manuka Ezekera ragukeneye manuka amen izo telefone rero mwabana mwe pastor nyuma rero impamvu nifuje kukuganiriza ni impamvu nyinshi cyane yego ariko ndazitangiranya tujye dukunda kuganira abantu benshi bajya bibaza ku bintu bamwe na bamwe byabakuye no ku Mana bituma izina witwa nibyo nshaka kukubwira bituma izina witwa pasiteri rigeza abantu ku Mana harimo abandi bagiye baza bagatobera iryo zina cyangwa se bagatoba uwo murimo uvuze ngo iki izina witwa pasiteri subiramo izina witwa pasiteri ongera uvuge izina pasiteri subiramo byumve pasiteri Claude yego uri pasiteri ni izina tuzi rifasha cyari yobora abantu nitwa pasiteri wari uhari se mpamagarwa wari uhari oya abo bari bahari se oya ni ikibazo nashaka gusoza bagende babibaze base na banyina ni ikibazo nashaka gusoza nari naragisoza harimo abantu baje batoba umurimo w'Imana ku buryo kwizera aba pasiteri nangiye kuvuga nyine izina pasiteri harimo abantu baje kubera ibikorwa byabo batwangisha izina pasiteri yego sibyo ngo tugiye kubahanuzi tugiye kubakina baki nubwo ntari nkubuze ahubwo wowe uhita usanishije oya urumva ngo abantu banyibazaho navuze ngo abantu basigaye bibaza kuba pasiteri bitewe n'abandi ibyo bari gukora nanjye kuba abahanuzi n'ibiki ubundi se we bakwibajijeho n'uri umuntu jewe rero kunyibazaho ntawe utanyibazaho yego ubona biterwa n'iki ahubwo iyo umuntu arebye ikiganiro untutse nakoze ikiganiro yego ndamushimira ni ibintu bibiri yego icyambere ntashobora kuntuka atafunguye ikiganiro icyo ni icyambere icyo ndakimushimira yego icya kabiri iyo antutse yego bigaragaza indera afite iyo ariyo yego none se ukamenya aho uzahera nugaruka umwigisha nkamenya aho uzahera n'ingaruka mwigisha rero ku bantu bibaza ku bakozi b'Imana batari ku bundi bazagende baganire n'ababyeyi babo ba papa na ba mama babo batari ku bundi imyemerere kuva kera byari bihagaze biti yego imyemerere y'iki gihe bihagaze biti ko hari ibyo tubona na kera mwarabibonaga bazagende babaza ababyeyi babo bazabasobanurira yego bazaza ababyeyi babo ariko ntibajya kwa rutanga rw'amaboko ni akazi kabo rutanga rw'amaboko nawe ni umunyarwanda ariko bamuganiye serivisi akabaha bikabanyura nta rutanga rw'amaboko azababwira Imana y'u Rwanda Sarongo azababwira Imana y'u Rwanda urabyumva neza nibajya kwa Sarongo Bugesera ni Imana y'u Rwanda ariko bavuga kuri ambasaderi wa Sarongo wowe inde wowe none se Rutayisire yabaye ambasaderi wa rutanga rw'amaboko Pastor Rutayisire yabaye ambasaderi wa rutanga rw'amaboko ko bahuye wowe na Patience wa connection imwe mwahuje rutanga rw'amaboko na Dr Pastor Rutayisire none
wigeze umuza na Sarongo baranyihereza baramvuma pasiteri wicana n'umupfumu pasiteri ko ntabonye komanteri zikomantinga kuri pasiteri Rutayisire bafite amacakubiri abantu bo kuri social media batureba Ezekiel yagiye baramwiha ngo dore Ezekiel yagiye kwa Sarongo none se Sarongo ko ari umunyarwanda abantu rero bazi ibitwicariye ariko ntibazi ibitwicayemo hari Imana itwicayemo itandukanye n'ibyo batekereza Juste yaravuze atari kayo mafaranga mwahaye kwa Yongwe mwahaye mwavukanga buranire Yongwe bakabatabyemera mwayanyihereye yavuye kwa Sarongo baramwiha Karosi ari he baramwiha Juste ari hano hafi akiranyoborera umudamu niba ngoma Karosi hanyuma pastor icyo nashaka kubaza rero ni iki ngiki sibyo ejo bundi twabonye abahanuzi ari mu modoka irimo irakomeza igenda ngiye kubaza ku bahanuzi ngiye kubaza ku bahanuzi aba batatu yego uwa mbere ndakubaza ku muhanuzi witwa Kavuzanduru irindi yitwa nde yitwa ngo twagira bizasobanura buri ufite twagira Mungu Fabian ngo wase ku muhanuzi witwa Theogene Bishaka mwavuze ngo ugiye gukora divorce ntago divorce iri hafi ra we banzu bambwire bose ndaje impere umwe ku ruwundi ngere ko Kavuzanduru uwo Fabien umbwiye batatu yego umbwiye twagira Mungu Fabian ye na Theogene umbwira nibishaka Theogene yego uwa gatatu ninde ni murumuna wa Fabien mukuru wa Fabien mukuru wa Fabien bamwita Uwimana Floriye yego abahanuzi batatu yego kubera iki mbere na mbere ubundi ngiye kukubaza ubona biterwa n'iki kuba umuntu wese uvuze nabi igihugu cyangwa hano ibintu biri ku gihugu agira aba followers icyambere hariho umwami witwaga Ahabu akagira umugore witwaga Yezebeli yego no kuvuga ngo bishatse kuvuga iki rero habagaho n'uwitwa Eliya yego wa Israeli umuhanuzi Eliya wa Israeli nitugera tugafata ku ngoma ya Yesu yego habonetse umwami witwaga Herodi uyu Herodi yaje kugira umukobwa amusaba igihanga cy'umuhanuzi Yohana yego ubona nibona genda nkoma ku bahanuzi nyabo Eliya yari umuhanuzi nyawe Yohana yari umuhanuzi w'Imana nyawe noneho haza kubamo barwivanga bashaka kugira ngo ubwami bw'Imana bwangirike yego umbajije kuri twagira Mungu Fabian afite channel yitwa bizasobanuka reka tuyivuge kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa ni muntu ki ninde uyu twagira Mungu Fabian afite mukuru wa witwa Uwimana Floriye n'abantu babajura babambuzi babasambanyi bagende barongora abagore babandi babanywa nzoga ikindi n'abantu inyigisho zabo zose nizo gusebya igihugu yego mu yandi magambo n'abahanuzi ba Bayali nk'abahanuzi b'umugore witwa Yezebeli umugabo we yitwaga Ahabu yego aho urasangamo Floriye urasangamo urasangamo twagira Mungu Fabian urasangamo Uwimana Floriye urasangamo nibishaka Theogene nari masabe igihugu indi Theogene se Theogene ujubundi yaravuze ngo abantu bose biteje utunuze tw'abadamu bifungisha udupira ngo Imana igiye kubatsinda kudututi cyangwa ku ruhimbi ariko ngo kuva yasoba ngo kuva igitambaro cyamanikwa muri ADPR gakinjiro yego ngo Imana yagize ifuhe ngo igiye gutsinda abantu ku ruhimbi rw'Imana ku ruhimbi rwayo noneho rero sasa
uyu Uwimana Floriye nanuza na karibuni bakwerekeye ruguru aho wicara nta kibazo urumva nubwo mwakicara nta kibazo barakubeshya cyane urumva yego hanyuma Uwimana Floriye yego amen hanyuma yego uyu abo bagabo batatu yego ni abantu intego yabo yego kumura uzi biterekase urumva baje ngatinga usuze oya nta kibazo yego nakatinze natwagira mu Fabian nabahigi mwe boro ntabwo Pastor Justin wagubita ibyo bit urumva hari pasta unyibukije umupasiteri mu Gakinjiro ngo yari kubwiriza ageze ku gitabo ahita avuga ino bahita bamujyana iyo cyangwa undi wavuze ngo ufite umugore mwiza afite ubwiza cyangwa undi wabwiye wa undi ngo ufite umugore mwiza uzamunyohereze mukoresha ikiganiro wenyine uwo ni president na Karosi se abantu bafite irari ntago rizashira noneho barakavuze kuri president na Karosi oya ntago mwavuze ni Karosi wabimbwiye mu kiganiro nose hanyuma rero sasa aba batipe babiri bakomoka mu murenge witwa Zaha mu murenge niba ari muri Nkanka yego mu karere ka Rusizi yego ariko si hafi yiwanyu buriya si hafi yiwanyu bara nabonze shaka babishi wabo cyangwa ni hafi yo wajise bashaka babishi wabo Yevuka ku Gisozi ni hafi yo windoranwa mbere hari mbere irondo ritarivanga n'ibisambo habaga abantu bazima yego ariko ubu ngubu irondo n'imbeba byose byivanze reka wege mbaze mvuga ikintu kimwe yego leta inzego z'umutekano tuzibire akabanga yego Baraka rero yego iwanyu ni Nyamasheke yego ariko agace k'iwanyu kose abitwa abahanuzi bakomokayo biharaje ngo n'abahanuzi babaye abarozi baragenda bakareba inzoka zapfuye bagafata imbeba zapfuye bagafata injangwe bakazica bagafata uduhu bakagenda batwitwaje bakabwira umuntu ngo twabonye ibintu bitabye iwawe si bwa mbere ibyo bintu bivuzwa Justin ese utoje nawe n'icangugura inde toje nawe ni Nyamasheke toje none se bacumwe ni mu Kinyarwanda ngo ihene mbi ntawe izirika hiyayire yatuziritsweho oya ntabwo wese uri tangiye ibintu bibi ntabwo ari ukundaga ariko kina kiganiro rakibihije ndakibihije nawe hari ibyo wabihije cyangwa waryoheje sawa wabyumvise rero yego aba batipe Fabien yego na Floriye bamaze igihe kirekire cyane babeshya aba diaspora wahamagara ngo bagusengere bakakubwira ngo Imana iberetse ibirozi iwawe cyangwa uri muri Amerika bakakubaza igihugu uvukamo bakakubwira ngo Imana iberetse ibirozi bitabye ku ivuko ry'iwanyu yego ohereza miliyoni zinizi bajye kubitabura niko Imana ibabwiye ngo kugira ngo uzagire umugisha utazapfa abana bawe badapfa famiye yawe itapfa utabura akazi udatakaza akazi wareba no kugira ngo ubure famiye cyangwa utakaza akazi kavuga ati amadolari amayero mfite amapawundi mfite yose nayahawe n'akazi yego bakikura miliyoni zigeze kuri zingahe bakazohereza uyu mutipe witwa ngo n'Uwimana Floriye ariwe bita Miravumba afite channel yitwa Busafi TV yego hari umudamu abantu badukurikiranye bibuka ikiganiro cyatambutse ku Isaro TV kwa Elize yego yariye umudamu wo muri Canada ibihumbi 28 by'amadolari yego yari umudamu wo muri Canada yaramuri oya yariye amafaranga yari amafaranga yiwe wabyumvise waruzanye akantu katari keza
Azanye akantu kaganisha ku ijipo. Yarazanye kakari kavuga ngo urumva umeze ute urishimye uranywa iki nakakandi karenze happiness oya yarazanyemo kakandi ka Jean Paul ngo urumva umeze ute urishimye tumugumurye niko urumva noneho aramubwira ngo ngeze Musanze yego bambwiye ko Imana yambwiye ko ibintu bakuroze bituruka ahantu bita Musanze niko yavuze uriya Floriye yego umudamu yohereza ibihumbi 400 ngahe by'idolari arangira avuga ati Imana imbwiye ko ngiye ati natabururaga ati ngiye kubona mbona mu isi y'umwuka mbona yerekwa ko bitabye Bujumbura ati none nyohereza itike ngeyo akohereza amafaranga akajya Bujumbura yego yagera Bujumbura ati twagize ati uzi ko babikoze bafatanyije n'abantu bo muri Kongo Bukavu harimo n'aba Tanzania aho hose tuzazengurukayo birasaba ko wohereza amafaranga ahagije hoteli kurya kandi singene nyine tugenda turi timu y'abantu bangaye yego abantu bakurikirane babyumve neza noneho rotipe umudamu yohereza ya mafaranga yego amaze kuyohereza yamufatiye muri Kenya niho yaje gufata ubwesikoro bwiwe yego noneho ngo ari muri Kenya ngo aramubwira ngo yagiye gutaburanga ibintu muri Kenya ngo kuba uwo mudamu yamubwiye ko yanyuze no muri Kenya ajya mu bihugu bya Canada yaramubwiye ati no muri Kenya narahabaye ati Imana yanyeretse bitabye Kenya ahantu ati atanu wagiye unyura hose ati ahubwo birasaba ngo uzashakire n'uburyo nzagera muri Canada nze bitaburureyo mudamu yohereza amafaranga hanyuma ari muri Kenya ngo yamaze neza ko habura gato ngo yotorize yamaze no kuyohereza ibihumbi bingahe by'idolari muri Kenya mutima uramubwira ngo ariko aya mafaranga urashaka kuyoherereza iki mutima uramurya none ngo umutima umuriye Floriye ngarugera amuhamagara ngo aramubwira ngo yagize ngo yahuye n'ibibazo ngo ku buryo ngo bikomeye cyane ngo nikabambiri ngasigaranye gusa ngo bamwibye muri Kenya ngo bikomeye ngo yari ibaze nawe umuntu ubasha kujya gutaburura ibirozi bitabye ahantu Imana yereka kajya gutabura ibintu bitabye ahantu ni gute atabasha gusobanukirwa ko amabandi azamutera icyo gihe urumva bivuze iki rero ibi ngibi bakabikora ari kumwe na mwene wabo witwa wacano yitwa bizasobanuka ari we witwa Twagiramungu Fabian ngo nikavuza nduru yego abo rero ni abesikoro ni abajura ni abariganya ni abasambanyi ni abarozi mu bundi buryo urumva aho banjyaga hose bitwazaga impu bakitwaza ibintu bimeze nk'ibirozi ngo bagiye gutabura ibintu kandi aribo babitwayeyo wabumvise yego ngayo nguko abo ni babimvuzeho yego hanyuma twagize dutya kuri uyu munsi kuri iyi tariki yego tubona ibintu bicicikana kuri byaturutse kuri tubona amafoto yaturutse kuri Facebook Miravumba ari we Uwimana Floriye ngo bamuziritse amaboko aboheye inyuma n'ibintu bimeze nk'amaraso ku mugongo ibintu nk'ibyo byose ngo bagiye gupfa utarakomeza bavuga yuko ngo bakoroye torutire bakavuga ko ngo bazamutse za Kimisagara ngo nazaye hose ngo bavuye Rusizi kandi bariya ntibaba mu Rwanda bibira muri Uganda mu Bugande yego bibira muri Uganda bikavuga ko karara agakino bakoze bakavuga ngo hari n'umugabo ngo bashawe ngo bakamuca ngo bya bice byo hasi ngo witwa Manuel bari kumwe ngo bari batatu ngo bari Rusizi urabyumva ngo haza imodoka ngo ibakubitamo ngo bari bavuye gusenga ngo mu masengesho abantu babitega amatwi babyumve neza aba bagabo bamaze igihe kirekire cyane baba muri Uganda aba ububandi bwose babukoraga bataha muri Uganda rero ni ukubeshya nugusebya igihugu aba ni babahanuzi ba Padiri Nahimana bahanurana na bahanuzi na Koremani Christina babigarasha bahanurana na babandi badakunda u Rwanda babandi badakunda igihugu ubu babikoze kugira ngo bumvishe ko mbese ari abahanuzi bakomeye mbese kwicano ryacitse umurizo mu Rwanda kandi ntabwo baba mu Rwanda
na biriya nibyo bikoresheje bibohesheje, umwe yaboshye undi amaboko, umwe yabwiye undi bakoze umupango ati rero reka nkuboha amaboko tubone amafaranga ya Noheli na Bonani, hanyuma tureke ibicucu by'ibidiaspora byatwariza amafaranga bikatugira imbabazi, ibigarasha bigenzi byacu, ibigarasha oya bigenzi byabo se bigenzi byacu, ibigarasha bigenzi byabo kugira ngo biboherereze amafaranga. Wabyumvise neza? Yego. Wabyumvise neza? Yego. Iriya ni imbinu n'umupango bapanze wo kugira ngo ibigarasha bigenzi byabo baboherereze amafaranga. Yego. Wabyumvise? Ndabyumva. Bavuze bati ibigarasha tuganira tukagira gute, niko babyibajije bati ko tuganira n'ibigarasha tukagira gutya, ariko nibyo biganira nabyo ntabwo ari jewe, ariko icyakibeke kikabamagara. Urumva? Yego. Noneho rero sasa amakomantere yose mubona kuri ziranjije bira ni ibicucu, nta bwenge bafite. wabyumvise? Yego. Sasa ngo bari ngo pasta mwanjije imwe se nitwa Niyonzima Claude sinari umuntu nkamwe n'ubundi sindi umuntu pasiteri tukada pasiteri ibicucu bijya gusema igihugu. Urumva? Pasiteri nguvuga ngo amabyango ku karubanda wese kutuka igihugu naya base. Wabyumvise? Yego. Wabyumvise neza? Yego. Bariya impamvu Gasuku, Yego. ubundi Gasuku ni ushobokana nabo. Gasuku rero asanga witwa Mukanyiko aratukana ku babyeyi. Gasuku aravuga ati rero sasa ninakora indi nanjye kubatuka ntabwo bazaceceka. Umukanyiko yari yaracecetse, yakora gutuganira ashyira akavideo kamwe mu meza utuvideo tungahe mu buryo mwe cyangwa se mu buryo budahwitse. Hanyuma rero sasa barangije baravuga bati tugiye gukora ibintu bimeze gutya imbino kugira ngo abadiaspora bibigarasha bizabaha amafaranga. None rero abantu babonye ifoto, abantu babonye ikiganiro Kavuza Nduru ariwe Fabien yakoze kuri Bizasobanuka TV, hari n'indi yitwa ngo niba ari ibintu bimeze inema bintu nk'ibyo ngo TV, babatangatange bamenye ko ari abambuzi, bamenye ko ari abesikoro, bamenye ko ari abatekamitwe bateka imitwe ya yindi idashinga itabyina. Bariya ni abambuzi babasebya igihugu, ntabwo baba mu Rwanda, ntibaheruka mu Rwanda, baba mu Bugande, batekera imitwe mu Bugande. Hariya niho bakoze. Abantu bareba ikiganiro Fabien yakoze kuri Bizasobanuka TV, kuri Bizasobanuka TV, barebe inyubako y'inzu. Ziriya nyubako ntabwo ari zo mu Rwanda, n'izi Bugande. Wabyumvise? Hanyuma rero sasa bavuze bati wowe Floriye ariwe Miravumba, bati reka bavuze bati bamuboshye, bati reka wowe ubohwe bigaragare ko waboshwe, mwaguye mu gico cy'abambuzi, hanyuma abantu bagira imbabazi bohereza amafaranga. Mvuga yuko uri ahantu hatazwi, hari n'undi washahuwe wamaze no gupfa, hanyuma abadiaspora barafatwa n'imbabazi bohereze amafaranga. Reka bababwire Bibiliya iravuga ngo mwabagaratiya b'abapfapfa mwe ninde wabashutse, mwabadiaspora b'abapfapfa mwe ninde wababeshye ngo mwohereze amafaranga Bizasobanuka na Miravumba ariwe Floriye mwohereze amafaranga Theo Nibishaka ninde wababeshye mwebwe? Umva, wabyumvise neza? Theo Nibishaka se arimo inde ngwino wicaye hano bisobanure, ngwino hano. Urumva neza? Bivuze iki rero? Aba bantu ntabwo bakunda igihugu cyabo cy'u Rwanda, birengagiza ko bafitemo ababyeyi, birengagiza ko bafitemo base wabo, birengagiza ko bafitemo ba nyina wabo, birengagiza ko bafitemo inshuti n'abavandimwe, bakagenda inda zirabayobora kuruta uko bayoborwa n'umwuka wera w'Imana. Barangije baravuga bati bo batize, baravuze bati ntabwo bize, reka bafate Bibiliya baba ariyo bibisha.
ibisambo bya bibiliya binyuze mu mwuka wera bati turahanura tuvuge ko igiti kiguye n'amashami tuvuge ko ibinyomoro bihiye inkota igiye kuzura amaraso inkota yuzuyeho amaraso arakuzura iwabo wabyumvise neza wabyumvise neza Bibiliya ivuga ngo iki Bibiliya yavuze ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabatsemba reka dukine aya majwi y'iki gicucu nanagihamagaye ariko ya telefone ngiye karogere muhamagare numve ndavuze ngo ari kuva kuri moto ngo ari warava kwa muganga hese kwa muganga heko buriya yagira ngo ninongera ko nta nubwo yanamenye ko ari jewe yagira ngo ninongera kubuhamagara antakire ambwira utuntu twinshi kuko urumva yaragane tumuhamagareho gatoya twumva uko bihagaze hanyuma yitwa Fabiane Oui, Fabien. Yego. Amahoro y'Imana. Amahoro y'abandi namwe. Niko pole sana kiriya kiganiro nabonye ikiganiro numva agahinda karanyishe. Niko byabaye ryari se bijya bintu mwuka agira Imana. None se je nari maze ukwezi. Iya bintu bitubayeho. Bimaze ukwezi. Urumva ukwezi reka ndebe. Guturuka ndumva ari ukwezi kubura niba kubura iminsi 2 cyangwa 1. Ubwo rero nagiye ngora nyine ndiye mu Rwanda n'intambara nyinshi z'abanyamadini ndetse n'akaboko nyine k'abakomeye byari ibintu bikomeye cyane yego ntabwo rero bifuzaga ko ibyo twavuze twabivuga pole sana none se Nyamirambo mwari muri brigade ya Nyamirambo yewe badufatiye ubundi twebwe tuvuye gusenga hehe noneho badukubita mu bintu by'umukara mu mutwe mugenzi wanjye bamutera igishinge baramukingiriza natwe baradusingiriza mugenzi wawe twaje kwikangura rero turi ahantu mu maboko ya bariya bagabo babakubise bakoze ibyo bashoboye none se uwo Manuel wapfuye nuwahe nuwa Rusizi nawe Manuel nuwa Rusizi wavuze mu kiganiro numvise bande Manuel ni umugabo wari waje ku umunyemano nawe yari yaje agira ngo duseke musengere yari yaje avuye mu Butare ni umunyabutare ariko ntabwo twari tuzi we ntawe urumva baramufashe gutyo nyine bitewe nawe no kwihagararaho mu mwuka yakindi ijambo babwiye nyine gituma bamukata nyine baramukase yahise kutasara baramukase bamukase ubugabo ibyo byabereye hehe i Kigali nyine byabereye i Kigali ngende kukubwira ngo twisanze mu maboko dufungiye ahantu mu mazu tutazi mu mazu ntabwo ubwira ni buke ubwo rero nuko bimeze nyine bambe ubwo rero naje kuva yongeye Imana yabateje kudahuza kubera amafaranga bari bankuye mu mufuka wabivuze 600 mu kuvayo rero bajya kunjugunya ahantu bita mu miduha mu bitoki ubwo niho nisanze mu gihuru nzamukayo ngera ahantu mu Kagigi mu Gasenta ndakomeza ngera ahantu Nyamirambo ndakomeza n'Inyabugogo ubwo niko kuza gushaka umuntu umfasha ndatega nsubira mu rugo wasubiye mu rugo Rusizi ndi Rusizi he baba we polisa none se umuntu yagufasha te ko umuntu yagufasha te kuri nimero yawe ya Tigo cyangwa ya MTN ko nayiri ku kiganiro kereka nyiguhaye none
ntuze Floriye sari hehe Floriye ari muri gereza urahazi se byibuza ari muri gereza Floriye kuko badufashe tuvuye mu masengesho ubundi imodoka iduparika imbere indi duparika inyuma tugize ngo twiruke badufashe badushyiramo amapingu abandi bababohesha imigozi kuko batubohesheje imigozi iriya ikomeye ku buryo utari kwikuramo bakoheye inyuma ntabwo wari kubyikuramo ngo bishoboke ubwo bababwiraga ko babajyana hehe bari bande se ubwo mu badufashe batubwiraga ko ari abakozi ba leta twebwe turi bwisobanure tugeze iyo tugiye hanyuma rero nta bindi birenze cyane kuko mu kugerayo rero twatangiye guhatwa ibibazo by'ibintu ngo twagiye tuvuga ibintu byinshi batubajije ibintu umuvandimwe uretse ko abantu muri iyi minsi badakunze ukuri bakunze ikinyoma kukinira nk'abamira ubugari ariko mu by'ukuri twarashize umva ntabwo nakubwira ubu uyu mwanya ngenda cyafite n'ihungabana mu mutwe ubwo nabonye rero nje mbona kujya kwa muganga hano biragoranye nshaka umukongomani niwe uri kumfasha umukongomani niwe urimo aragufasha hari umukongomani uri kumfasha kumurikirana uri muri vuriza hakurya Bukavu se cyangwa ni muri Rusizi vuriza hano Bukavu n'uwazi Bukavu ndahabona wambukiye Rusizi niba ari ya mbere hano Nyawera niho ndi kwivuriza hakurya Bukavu nuvuga ngo Floriye Miravumba wapi ntabwo uza hari sibo aho afungiye ntabwo hazi ntabwo ndawari n'ukuri ku buryo n'amafoto kugira ngo ari amafoto ubona ameze kuri ya tuyabone ni umupolisi wabidufashijemo akavuga ngo igiye kubibafashamo kuko nabonye muri abakozi b'Imana igiye kubibafashamo mubone ibyo muzajya mubwira abantu b'Imana ariko nimwanabibaha ntimuzavuge izina ryanjye ubwo nyine urumva n'ibanga ryanjye nawe nyohereza nimero yawe umuntu yakoherezaho impuze nabyumvise watabaje nyohereza nimero yawe 078 078 250 078 250 564 karindwi ongera uyisubiramo nyumve neza 078 yego 250 564 karindwi hanyuma hajya amazina ninde Twagiramungu Fabian uyu munsi nari nifuje kugira ngo nkugire inama ubwesikoro n'ubwambuzi kwambura abantu ibyo bintu ni mubireke reka nkubwire muvande yego ubwo bwesikoro buri munsi ari bwo dushinja oya impamvu mbikubwira buri munsi nta kintu cyiza ubona ku bakozi b'Imana uyu munsi ubu tuvugana wowe ntabwo uri mu Rwanda na mwene wanyu mwese muba mu Bugande ntabwo muba mu Rwanda ibyo bintu uvuga ngo muri Kigali niba ariho tuba wowe uninyuze uje iwacu ibyo bya buri munsi umuyobozi w'umudugudu wawe yitwa nde umuyobozi w'umudugudu yitwa nde Fabien aba ni abesikoro mwabyumvise pasta mwabyumvise nakubwiza ukuri ariko urumva ko yari yanamenyeho yaragize ngo ni imbabazi mugiriye ariko ngo buri munsi ngo mbashinja ubwesikoro urumva hanyuma yatangiye avuga ngo ari Rusizi yego
arangije ngo ararwaye ngo ngo yabonye umukongomani umufasha no kumuvura ngo bari Bukavu ngaho bita Nyawera. Yego, ibyo bintu abantu babyumve neza cyane. Ubwambuzi, aba n'abambuzi n'abesikoro n'indyarya ni n'abicanyi abangaba cyane. Uzatinya umuntu wica igihugu cye avukamo. Ahubwo wasanga uriya ari umuntu bishe bakamukata ubugabo, bamara kumwica bakamukata ubugabo, bamara kumukata ubugabo bakavuga bati mukuru wanjye w'Imana Florien hari ahantu baradufashe baradufunga, bagiye gufunga umwaka bataba mu Rwanda bagiye. Abantu bo babyumve neza, abantu batazajya babeshera igihugu, basebye igihugu bagira gute. Wabyumvise ukuntu bugarukanye, ariko ijwi rya nyuma reka nibumvishe ukuntu avuze. Urumva abantu bazajya bajyaho babeshye. Uku rero niko Theogene nawe yavumbutse. Yego, Theogene uhe? Ndaje. Theogene uhe? Nibishaka. Nibishaka. Yego, nawe n'umwambuzi n'umwicanyi n'ibiki byose. Oya, ubwicanyi bwo ntabwo nzi, ariko ubwambuzi bwarabufite. None se je nari maze umva bisubiremo ukwezi biriya bintu bitubayeho. Gise mikoro yawe biragerayo. Urumva ukwezi akaka ndeze yegeze hino hano icomekemo hano. Ndumva ari ukwezi kubura, niba kubura abakubura iminsi 2 cyangwa 1. Pastor Korodo arwanye na babambuzi. Intambara nyinshi z'abanyamadini. Wumvise intambara z'abanyamadini. Z'abanyamadini ndetse n'akaboko nyine kabakomeye. Akaboko kabakomeye. Cyari ibintu bikomeye cyane. Yego. Abantu babyumve babirebe bazajya bahura n'abesikoro. Pole sana. None se Nyamirambo mwari muri brigade ya Nyamirambo? Yewe badufatiye ubundi twebwe tuvuye gusenga. Noneho badukubita n'ibintu by'umukara mu mutwe. Mugenzi wanjye wamutera igishinge arakubeshya. Mugenzi wawe twaje kwikangura rero zamura ikiganza cy'iburyo mu maboko y'abariya bagabo. Babakubise umva bakudiha. None se uwo Manuel dukomeze twari tugiye kubisubiramo inshuro ebyiri. Oya ndagira ngo abantu bumve tugiye gusoza ukuntu avuza ngarukanye niba uyu muntu arwaye koko. Manuel ni umugabo wari waje aje. Reka ngira hana ngarukanye. Twebwe turi gusobanura tugeze iyo tugiye. Hanyuma rero nta bindi birenze cyane kuko mu kugerayo rero twatangiye guhatwa ibibazo. Kuno kwangisha abantu igihugu, kwangisha abanyarwanda igihugu cyabo. Singekereza imbwebwe zibwe. Bakunze ikinyoma kukimira nk'abamira ubugari. Ariko mu by'ukuri twarashize umva. Ntago nakubwira ubu uyu mwanya ngenda cyafite n'ihungabana mu mutwe. Ubwo nabonye rero nje numero telefone nizere ko mwayanditse. Ndaguranye na nshaka umukongomani niwe uri kumfasha. Umukongomani niwe wari gufasha. Hari umukongomani uri kumfasha kumurikirana. Uri muri vuriza hakurya Bukavu se cyangwa ni muri Rusizi? Ndi vuriza hano Bukavu n'uwazi. Bukavu ndahabona wambukiye Rusizi niba ari ya mbere. Hano Nyawera niho ndi kwivuriza. Hakurya Bukavu. Nuvuga ngo Florien Niravumba wapi ntabwo uza hari zuba. Afunge ntabwo hazi. Abantu babyumve bwese ko buryo n'amafoto kugira ngo ari amafoto ubona ameze kuri yabone. Ni umupolisi wabidufashijemo akavuga ngo igiye kubibafashamo kuko nabonye muri abakozi b'Imana. Igiye kubibafashamo mubone ibyo muzajya mubwira abantu b'Imana, ariko nimwe nabibaha nimuzavuge izina ryanjye. Ubwo nyine urumva n'ibanga ryanjye nawe umupolisi ngo yarababwiye ngo nyazavuga izina. Nimero yawe umuntu yakoherezaho inoze nabyumvise watabaje nyohereza nimero yawe. Tegaho 078 078 250 078 250 564
564. Baraka rero yego bamwumvise umuhigi namwumvise n'impigi izo ni impigi ndagira ngo ngera ahantu mugarukanye ahantu asakuje abantu batubwire uyu muntu ararwaye koko niko byabona ameze kuri yakiyabone ni umupolisi wabidufashijemo akavuga ngo igiye kubibafashamo kuko nabonye murakozi b'Imana igiye kubibafashamo mubone ibyo muzajya mubwira abantu b'Imana ariko nimna nabibaha nimuzavuge izina ryanjye ubwo nyine urumva n'ibanga ryanjye nawe nyohereza nimero yawe umuntu yakoherezaho intoze nabyumvise watabaje nyohereza nimero yawe ni 078 078 250 078 250 564 564 karindwi ongera uyisubiramo nyumve neza 078 yego 250 564 karindwi hanyuma ajya amazina ninde twagira mu ngufabiye uyu munsi nari nifuje kugira ngo mugire inama ubwesikoro n'ubwambuzi kwambura abantu ibyo bintu ni mu bireke reka nkubwire muvandi yego ubwo bwesikoro buri munsi ari bwo dushinja urumva ko icucu binzi buri munsi Zeke cyiza ubona ko wakoze b'Imana uyu munsi ubu tuvugana wowe ntabwo uri mu Rwanda na mwene wanyu mwese muba mu Bugande ntabwo muba mu Rwanda ariho kunyumva niba ariho tuba wowe uhinyuze uzi wacu sibyo uzi wacu ibyo bya buri munsi byo kuzana inyungu cyawe z'umudugudu kwambara umwambaro ngo umuyobozi w'umudugudu yitwa de Fabien aha Zakei Karosi ukuri nyako mwabyumvise cyane aba nabesikoro nabambuzi ariko iwabo abona tutajyayo urabyumva neza ngewe ahubwo ariko papa bitangaza ntababa irusizi papa bitangaza iwabo ni inzaha harya ni inzaha ni ku nkanga ngo amakuru iwabo haba ni ku nkanga ngo meruka irusizi yego ejo bundi nagiyeyo nabashije umuntu mereka ifoto ndavuga ntese abo bantu babirusizi yego ntese kubera iki ndavuga nti ngiye ni perezida cyangwa ndi nka meya bano bantu ntibambana mu Rwanda arambwira ati abo ngabo bombi ndabazi n'abo ndahazi ntago babirusizi uwo muntu ufite nimero yese arambwira ati aba ngaba ntago babirusizi urumva na telefone iyo uyihamagaye ya Tigo irasonera ahantu kure urumva baba bakoze ikiganiro gisa gutya yego kugira ngo umuntu ubu hagize undi muntu uca ku ruhande ruhinga nyuma akabasha guhamagara atari jewe yego nawe yamubwira akamubwira efe nyohereza nimero ibiki n'ibiki bintu nk'ibye cyangwa akamubwira ati nsengera mukozi w'Imana yagutabaye nanjye ntabari ubu batangira kumubwira ko hari ibirozi bitabye mu muryango we cyane bivuze iki rero turasaba leta inzego zibifitiye ububasha iz'umutekano aba batekamitwe izi mbwebwe izi nzererezi zangisha abantu igihugu nawe reba ukuntu yavuze ngo bafatiwe Rusizi ngo imodoka ngo ziraza ngo za Vigo ngo ziragira gute ngo Nyamirambo mu miduha hose wabyumvise neza aba ngaba rero nibo bita inyanga Rwanda afunguwe cyangwa acitse yategesheje ngo yahise atega imodoka kuva Nyamirambo ngajya Nyabugogo ngo ageze Nyabugogo ngo aratega yategesheje iki ko yavuze ko amafaranga bari bayamwambuye yose yabaye nk'utoroka nta kintu yari asigaranye pastor mu magambo make aba ni ibisambo mu bindi bimwe bibi cyane noneho sasa nibo batoza Theogene urabona nawe yari yakoze imbinu na Nepo Musaraba bati
iyi mashini nimwe mwayimpaye mwarakoze nimwe mubikora ubu ndashaka nkeneye inzu byibuza ibihumbi 200 ibyumba 2 cyangwa 3 yo gushyiramo icyumba cy'amasengesho kandi igomba kuba ari inzu ifite interinete nabonye umuntu uzajya ufasha kuri iyi mashini ati nepo ndebera baraka dore izi message ni zingahe 340 nabuze ubwazisubiza udasubiza message za WhatsApp udasubiza message z'abamwandikiye utabona uwo mwanya wo gusubiza kuri telefone mashine zayisubiza te abanditse kuri mashine zabasubiza te ko bisaba umwanya kwatsa mashini kugira gute bisaba igihe runaka bivuze iki rero kuba yongo afungiye ubwambuzi bushukana nibishaka Theogene akaba kidegembya muri Kagugu Kinyinya aba bahigi izi nzererezi zikaba zikora ibintu byo gusebya igihugu bakaba bashyiraho ibiganiro bisebya igihugu ngo umuntu ngo barafashwe barafungwa ngo umuntu umwe ngo bamuca umugabo ngo mukuru we witwa Florian w'Imana Florian ngo nibazi yari ibi ni ubwambuzi bushukana icya kabiri harimo gusebya igihugu harimo gutukisha igihugu mu mahanga ubaho bageze bakora ibiganiro bya bigarasha babandi badakunda ibyiza by'u Rwanda bakavuga bati ntitwabivuze wabyumvise neza yego bati twarabivuze bivuze iki rero nabonye muri commentaire nta kindi cyuzuyemo reka ngusomere commentaire ziriho yego zisome ubwire impamvu bano bantu badakwiye kuba ahangaha ati FPR titwarababwiye ngo nimbi irica ubwo ni commentaire ziriho urukumva ndahita nkubwira Facebook yasohoke basohoreyeho ifoto umwe aboheye inyuma uriya ngo ni miravumba aboheye amaboko inyuma hari n'undi nanone uri hasi n'ubugabo bwe bwaciwe batumvise ni cano y'ikigarashakazi n'amazina y'umugore ariko iki kigarasha iriho byose ni ibintu bya fake witwa nde twaba tugiye kucyamamaza icyo kintagare kibahe mu cyo gihugu ntabwo ni Facebook ze hari igihugu basore kuri Facebook we abahigi bakinisha gutukisha igihugu babashaka kwambura abantu twabo mwaba diaspora babwiye ngo bazabe kubwirwa mwarabwiye mwanga kumva mwaba diaspora mwe nimufasha mukwiye gufasha Imana yaberetse abantu ngo mubafashe hari abababaye hari indushyi hari abantu batishoboye baba mu bihugu bitandukanye nta bantu bakiriya rimwe ibyo ntibishoboka ariko kandi mumenye ngo murafasha nde murafata umuntu nibishaka Theogene ngo dore rwayijisho amakuru nakuzaniye nagiye ku mubyeyi yego abati Theogene rwose yasambanyije umwana abonye bimukomeranya aramugenda aramutunga ngo amuhereza kwa nyina arangije amwohereza kwa nyina baravuga ngo harana agiye kuba umwana arabyara amaze kubyara umwana aza gupfa yego Theogene rwose gushyingura wapi numva ko ngo rwose uwo mwana no muri iyo minsi rwose yakuburwara niba budakira sinzi ukuntu nabyumviseho noneho rero ibyo byose amakuru arayamenye ayo makuru nari yumvise mu kiganiro mwakoranye na Kiranuka na Baraka na Karosi TV amakuru twarayakurikiranye narayumvise neza bivuze iki rero leta icyambere nibishaka Theogene so mukristo bw'itorero iryo ari ryo ryose yagerageje kugenda ngo ase n'uyakiriza muri ADPR Gasave babaramutenze kubera ngo ibyaha by'ubusambanyi hanyuma umuntu waciwe akaba adafite aderese yahabarizwa atari pasiteri atari umuvugabutumwa mu itorero ntiyabaye mwarimu mu rusengero ntiyayoboye icyumba cy'amasengesho umuntu nka nibishaka Theogene abantu bamwizereramo bate bamuha amafaranga bate bamwita umuhanuzi bate atarahanuriye mu rusengero urwo ari rwo rwose ngo byemerwe ko yari umukozi w'Imana mu itorero runaka kubw'iyo mpamvu rero Bibiliya avuga ngo igihambiriwe mu isi no mu ijuru kiba kigize gute kiba gihambiriwe buriya nibishaka arahambiriye gutya ariko Ezekiyeli nawe yarahambiriye Ezekiyeli ntiyarahambiriye Ezekiyeli yari yatenzwe kuko yaragiye ahanura hanyuma noneho Pasiteri Rushema aramubwira ati mwana wanjye garuka mu mukumbi ubuye ngubu yamugaruye Ezekiyeli aratenguye yaremewe Ezekiyeli ugomba kuzadutumira tukamurya tukanywa watenguwe wabyumvise rero bivuze iki rero Bibiliya avuga ngo ikihambiriwe mu isi no mu ijuru kiba kidanangiye gutya cyane kereka ukenera imivumo yayibona kuko umuvumo w'umushumba
Bibiliya iravuga ngo uwitwa umwami Dawidi sebukwe Sawuli yari yaramugenjeje cyane ashaka kumwica, ariko abasirikare ba Dawidi igihe kigeze bageze kuri Sawuli babwira Dawidi ngo databuja tumwice. Dawidi arababwira ngo ya ntimugakore ku wasizwe n'Imana. Nibishaka Theogene guhangara ku bavuta ya Dr Paul Gitwaza ati nama Gitwaza wagiriye mugenzi wawe ADPR iyo niyo igukozeho, kandi aho yari yumvise ko babandi ba Jessa ba Bishop Jessa bareze irusororo urubanza ruzaburanishwa. Akagata mu gutwi aravuga ati Imana yambwiye ngo inama wagiriye mugenzi wawe ADPR nka Zayoni ibyo nibyo bigukozeho. Arongera ati Anglikani namwe kuba mwariganya ADPR mukazamura igitambaro kikazamukira iwanyu muri Anglikani cy'ubutinganyi, Imana iravuze ngo mwarirengagije irabarutse. Wabyumvise neza? Yashakishije ukuntu afata amazina Korode niyo nzima urugo rwawe rurasenyutse ukwezi kumwe sha umugore wanjye aracyahara arameze neza nta nubwo muri agatotsi karimo mu rugo rwanjye se oya mu bana wa n'umugore ahubwo n'ubu ndamuha akabizu mubwire sheri ndagukunda umugore wanjye umeze neza umeze ute ambwire mugabo mwiza rero ashyira inkweto reka gukuremo inkweto wabyumvise neza zikuramo oya zikuramo sinanabimusaba azikuremo atarazikuyemo nta rubanza ruba ruhari. Uno munsi wasanga uragira ubuhanuzi bwasohoye inkweto nazikuremo aca bari zakoye uriya yego uriya yitwa umutoni wa Claude yego yitwa Kibasumba wamuruta sate wabyumvise neza yitwa Murekatete ariya mwakino gihugu arutwa n'abagore babiri gusa muri iki gihugu. Urumva buri muntu wese ashima ibye urumva urumva abagabo bose bagiye hari bakavuga ngo bafite abagore beze navuga ngo wanjye niwe wa mbere urumva ariko atari mu miyoborere yego atari mu miyoborere mbese generation bagabo muri rusange yego wanjye niwe mwa wa mbere oya wanjye yaba ari uwa mbere ariko nge ntabwo ndagiye oya nawe arahari ubwo ngubwo nawe arahari none rero sasa Albert Niyonsaba Karame uyu munsi wa none Karame inshuti nk'amaguru turasaba RIB izi bazita imbuga nkoranyambaga yego ntabwo abaturage bose bajya muri RIB ngo bajye kuvuga ngo ibi nibi yego ariko byibuza nibabona n'amakuru nk'aya tuba dutanze nk'iki kigarasha kihanura ibigarasha tuba tukivugishije yego bumvise impamvu bakora ibiganiro nibyo gusaba amafaranga babaze bati ayo makuru ahagaze ati icyo kiganiro yavugiyeho mwakiduha noneho kugira ngo byibuza turabizi ko baba bari mu kazi kenshi ariko hari ibintu bikinirwaho hari n'ibidakinishwa. Igihugu ntabwo gikinishwa cyane kuvuga ngo baratuboshye imodoka zaraje batujyana ahantu baratubohanya mu cyumba cya genyine bambohera mu genyine ngo za Vigo abakozi ba leta ngo bambika amapingu zira ninjiji ni ibigarasha twarabivuze kuva kera. RIB rwose muzambabarire ngiye nanjye ngiye gufata inzira yo kurwanya ibigarasha mwiyobokamana. Baraka turi kumwe aha Ezekeri turi kumwe ni gahunda okay ni gahunda noneho rusasa abura ngo pasiteri uziyambura pasiteri mwanjije mwe nimwe mwagize pasiteri mwanjije mwe mba pasiteri mwari muhari mwanjije mwe ibabuze icyo ukora nabuze icyo nkora se mwanjije mwe iyi kamera igura miliyoni zingahe Kigali we kamera igurwa amafaranga cyane uzi ko yampaye kamera muri mwe mwanjije mwe azambaze ngo ibyo mba nkora ni ibiki kuri kamera none se ninde wampaye amafaranga akavuga ngo pastor genda ucuruze ibishyimbo genda urangure toni 10 z'ibishyimbo ariko pastor nawe rero nawe nagukiza umuhamagaro w'Imana ibishyimbo ntuzi ko hari gihe wabicuruje kubera ko atari wo muhamagaro nyine urumva hari igihe bazumvise harabaye ntihakabe bazumvise neza bazumvise harabaye ntihakabe je nanga umuntu urukumva ushaka kutazirikana uhamagaye Imana imushakamo urabizi neza ko hari igihe wacuje ibishyimbo toni rengi twahamagariwe umurimo wawe Yesu we jewe na Pastor Juste turagukunda turagukorera hanyuma rero sasa yego uyu munsi leta inzego z'umutekano zumva iki kiganiro yego kandi ndabizi baradukurikirana
ni gute umuntu uvuga ngo ukwezi kumwe n'iminsi 15 umuntu arapfuye n'abana be baraba bapfuye nataza ngapfu amupfukamira musaba imbabazi ikintu bita gukumira icyaha kitari cyaba uwo muntu ashobora no kuza agasoza ubuhanuzi yanasoza ubuhanuzi bwe da yanyura mu bantu yanyura muri aba bafororie akavuga ati hari iki cucu cyitwa Justin nahanuye ko kigiye gupfa n'abana be umugore agasigara umupfakazi yego mwagiye mukakirangiriza tekinike ukuntu wabyumvise neza bene aba bantu n'abagome ntabwo ari abantu bazima akaza akagutwara umugore akavuga ati ubuhanuzi burasohoye icyo bita kwishinganisha ni iki se urishinganishije oya je sinisinganisha ariko nka Pastor Justin yakaba yaragiye kuririmba kishinganisha kubera none se umuntu akubwira ati ukwezi kumwe n'iminsi 15 urabupfuye nta nubwo ntiyanamubwenga azarwara ni urabupfuye n'abana bawe bose umugore wawe azasigara ari nkehwa ari ubupfakazi iryo jambo urarikirutse bati Ezekiel ugiye gusara nk'uko avuye mu nda ya nyina wambara ubusa ugere Nyabugogo wambaye ubusa yego wabyumvise ukibaza Korode urugo rurasenyutse ukwezi kw'indirimbo kugeza igihe inzego z'umutekano zizavuga bati ikibazo tugiye kugikurikirana kabisa. Pastor, yes, hari umuntu rero wibaza baravuze ibyo bintu ubwashize uravuga uti bose babagamije amafaranga. Yego, tubona ikiganiro kirakozwe kiti ngiye ndwajisho amafaranga yo kwivuza. Bamwe bati hasutswemo urusenda. Ariko Pastor menya namwe abarimo no gusebanya umuntu yashika urusenda mu maso kugira ngo ashake amafaranga. Ngiye ntabwo ari yo wabivuze. Uwo babikoranye ahari babikora wari uhari yarabivuze. Oya Pastor ntago yakora ibyo bintu. Pasi Imana TV nawe yarahari. Pasi yarahari oya Pasi ngo agiye kumufata aramuzana amudeploye amushyira kurize kurara rume. Pasi urumva ubwo abayamanutse ndepfo munuze mu kibuga kujya gushaka tere. Ubwo urumva tekinike zikabera ha n'amagana rugo nta wabimenya ariko uko biri kose none se ko bagikuyeho niba cyari kiganiro cy'ukuri ko bagikuyeho babonye mwacyatatse kiva ese twatatse kuba twaravuze bivuze ko twari dukuyeho ukuri kwabo. Oya oya ntabwo twari dukuyeho ukuri ni gisaba machine ijisho ntago bagikuyeho ijisho ikirwa ijisho none se umuntu ajya gusaba inzu y'ibihumbi 200 agasaba internet akibagirwa gusaba ayo kwivuza ijisho. Icyo kintu nawe uzi wiba ucyumve utekereza cyamashini bagikuyeho none horo sasa abantu nk'abo bose iherezo ryabo ni ugucirwa hiteka niko birivuga. Hari nama bagira bakavuza nduru bacumwa mu cyarwana ngo ntawe hano wahanutse bari abamaze guhanuka. Elize yigeze gukora ikiganiro cyabo cy'uburyo bambuye umudamu mu diaspora amafaranga. Hanyuma turagira ngo tubwire abantu babona ibiganiro bya kavuza nduru bakabiha agaciro babyambura agaciro ni ndyarya n'abesikoro n'abambuzi bariya umva bafite ibintu by'ibiti bagendana bafite ibintu by'uduhu bagendana ngo bagiye gutaburura ibintu nta muntu none se bataburuza amasenge wabibonye baca umugani mu Kinyarwanda ngo urucira mu kaso rugatwara nyoko. Wabyumvise urucira mu kaso rugatwara nde nyoko urucira mu kaso rugatwara nyoko cyane. Ibyo bifuriza u Rwanda n'ubuyobozi bw'u Rwanda n'abanyarwanda ntibazabibona ahubwo bazagwa ishyanga bari bazitwa abagwagasi kuko nta muntu usebye igihugu cye yagira amahoro. Gusebya igihugu cyawe ni nko gutema igiti ukicaye munsi hanyuma yamashami cyangwa bya biti bikakugwa mu maso bikagutobora. Hari nama wagira Theogene wese dusoza Theogene nama namugira nasubire kuri kamera yego y'Umusaraba TV n'Impanuro TV n'Iriba TV niba na ngombwa n'izindi nashaka zishake avuge ngo ndasaba imbabazi Pastor Claude kuba narashenye urugo rwiwe rutasenyeka kandi biravuga ngo urugo rwiza ni ijuru ritoya kuba narashenye ijuru ya Pastor Claude na Immaculée mu kwezi kumwe ntirisenyeke kuba narishe Justin Pastor Justin n'abana be bakaba batarapfuye kuba naravuze kwa Karosi ngo Karosi urampamagaye ndaje ndakwitabye ngo banzurye ushira inzara iyo nzara ikuri imibanze kuvemo ariko byibuze yazize mangije akanyura Kimisagara byibuze akinyuza haruguru gato y'isoko akabaza kwa Karosi uko hameze urumva ibyo rero
kuba yaravuze ngo Zekeri ni umusazi agiye gusara yambaye ubusa ngo agere Nyabugogo. Twebwe icyo tubaza, niba tutemere kwita umuntu umusazi uyu munsi muri social media, tukavuga ngo umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe, kuki umuntu avuga ngo umuntu agiye kuba umusazi asare muri kaburimbo agere Nyabugogo? Hari ibintu bita gutebya, hari n'ibyo bita batita gutebya. Rero ibyo byose turabivuga ngira ngo inzego ziratwumva kuko ziri maso. Ijoro n'amanywa inzego zacu z'u Rwanda ziri maso. Uve kuri biriya bicucu ziranjiji ziri mu ngo za Nyawera, niba ari Nyawera muri Kongo nabo muri Nyawera. Ahubwo iriya foto ndibutse, ntimuzi ko muri Kongo hari intambara. Bura ni nk'umuntu wapfuye muri ya mafoto bohereza ku ma Facebook n'ibiki byose bakuraho akantu gatoya. Wabyumvise neza? Muri babasirikare b'abarundi bavuga bapfuye n'abaki bose n'abasirikare n'abazarendo n'abaki n'abakongomani baragafata bati uyu ni umuntu twari turi kumwe wapfuye. Wabyumvise neza? Ni izo tekinike ndabyibutse, ahubwo naho ruzingiye ziriyanjiji kwaci n'abayesu. Abantu bakore subscribe cyangwa babyihorere. Oya ntabyihorere. Yabyihore kubera yuko oya kugira ngo baturebe bagomba kuba bakoze subscribe bakabona notification za buri kanya uko zitambuka. Yego. Hanyuma Theogene nama twamugira ajye ku ma social media asaba imbabazi society nyarwanda, areba amagambo yatubabaje yose, kandi none hagire na discipline yo kujya yita igisirikare ngo afande. Ntazonye kuvuga ngo Mubaraka ngo naje nyuma y'imodoka ya Mubaraka ngimwe scotinze ngo abasirikare batabizi. We abo ushaka kohereza ntabwo bazi, bazaze bazibonera. Pastor, Imana iguhe umugisha. Twese tuwusangira ibyo nyifurije bikugarukira inshuro ebyiri. Ese ari ituro kibona? Ituro ryafunzwe na Yongwe na Mutabazi na Elize. Ariko Elize hari igihe cyagezemo anyohereza ituro, aravuga ngo afunguye telefone, ariko kuva yafungura nta kindi ndabona. Elize nyine ubwo yarafunguye n'ubundi uzakira. Elize? Elize. Okay. Noneho sasa mwese reka tubabwire ngo muhabwe umugisha n'Imana. Ibiganiro byacu nakagaruka ubu tugiye bariya barahanurira ishyanga, twe turahanurira mu gihugu. Turashaka gukora icyo bita kubasubiza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaravuze ngo kuki bavuga mwe ntimubasubize, mujye mubasubiza. Aragira avuga ngo hari intambara rwana nizatarwana. Noneho nizatarwana z'amagambo twebwe turi buzirwane tuzisubize, kuko n'ubundi umwanzi wa papa wawe aba ari umwanzi wawe, umukunzi wa papa wawe aba ari umukunzi wawe. Rero abanzi b'igihugu cy'u Rwanda bose baba ari abanzi ba perezida w'igihugu, bakaba abanzi bacu, abanzi b'umuyobozi n'abanzi b'abayoborwa. Ubwo rero natwe bariya n'abanzi bacu. Nuko byubakitse. Nuko byubakitse. Pastor. Yes. Nta kibazo rero, uzagire weekend nziza. Nawe kunyifurije weekend hakiri kare. Ntabwo tuzongera kubonana natwe buriya, ariko dushobora kongera kubonana. Wowe rero nta buhanuzi bwanjye ufite dusoza ikiganiro? Ubuhanuzi ni uko uzabatizwa neza bikazagenda neza ugiye kubatizwa. Yabwo ntabwo ari ubuhanuzi nabwanze. Ubanza ariko bite byawe neza uzabatizwa ukuzura umwuka wera muri ADPR. Nuzuzura umwuka wera. Ni ubuhanuzi se koko ubonye? Nurize kumira nyeri. Urumva rero, hanyuma reka tubwire abantu rero tubabwire ngo turabakunda mwese. Utagira amagambo y'Imana ujyanye, nimba ari ubuhanuzi kuri n'umuvandimwe Pastor Justin nawe. Pastor Justin ndamuvumuye. Bibiliya iravuga neza mu Migani 26 ngo umuvumo w'ingurukira ntufata umunyamugisha. Rero iriya ni ingurukira, Theogene ni ingurukira, umuvumo w'ingurukira ntufata umunyamugisha. Ese wavugura ya brosada na korogate wavugaga? Inde? Theogene nabiguriye kuri kamera. Buriya narabivuze. Nararebye isanga amenyo yo ntabwo ntacyo. Amenyo nasanze ndacya, ndangije ndavuga nti wapi kabisa. Wabibwiwe n'iki kadacyase? Oya ntacyo. Hanyuma umuhanuzi w'Imana Zekeri nawe reka mubwire ngo ntabwo azasara, si umusazi, ntazarwara mu mutwe, nakomere ashikama, akorera amafaranga kuri Kiranuka TV, kandi ibyiza biri imbere, matunda yako mbere, akomeze atere imbere, asoge imbere.
bose ariko birashoboka abantu bajya bemera kuri n'umukozi w'Imana uri umuhanuzi bwashize wahanuriye Bwema uravuga uti ngiye mitse mbikuzaho ndakubwiza wabikujeho rwose neza cyane Bwema aratengamaye hanyuma ikindi navuze ko Amani atari urukundo akunda Yongwe ashaka kumujyana kamera ashaka gutwara kamera nyuma ejo bundi akazaba yavuye mu kazi byaje kubaho niko byagenze yarayibye ibya kamera simbizi bya kamera ariko Sebo niko yatubwiye so reka tubwirane n'abantu ngo nakagaruka tubabwire ngo Ikaze TV Rwanda mukore subscribe ku Ikaze TV Rwanda andika ijambo Ikaze TV ukore subscribe wandike Baraka TV naho ukore subscribe ujye kuri Kiranuka ujye ku Ubwino TV ukuri Nyako TV ni ya Passagiste Karosi TV hanyuma Karosi arya madamu ntago urafungurira channel ende madamu wawe oya matiko ntabwo yashobora oya yanyuza social ari umuganga yajya ashiraho ibintu byigisho social yashyiraho ibyigisho byo kuntu abantu bakora siporo ariko abantu nawe bakugushinja kubyibuha cyane muri no minsi kubyibuha no umugore mwiza ufite bibi yavuga umunyarwanda yaravuze ngo ukurusha umugore akurusha urugo ariko no muganga agomba kujya nyiragugabura neza akanakora siporo ukafitinga ibi byose nibisubiza Imana yari yarambwiye yarambwiye ngo nimpa umugore nguzampa umugore mwiza ndye neza nkwe neza ndyame neza ariko se yagusezeranyije niyo nda inda rero ibi ni ibisubizo by'Uwiteka urumva yagomba gukora siporo ibi ni ibisubizo by'Uwiteka oya siporo ugomba kuzikora hanyuma rero reka dusezera abantu barakangire ngo yego tubwira abantu ngo hari ikindi hari ikibazo kimwe reka ngo amahirwe yo kumbaza ikibazo kimwe ikibazo nakubaza yego ikibazo kimwe yego kimwe kubera iki abantu bakomoka iburengerazuba iwanyu Nyamasheke Rusizi kenshi bitwa abahanuzi ariho hagwiriye ibigarasha cyane icyo nzakigusubiza nabaye umuhanuzi wenda ndebye uko bimeze kuko oya noneho shyira mu mboni z'umunyarwanda Nyamasheke Rusizi abantu benshi b'abahanuzi bakunda Padiri Nahimana ni muri izo nzira abantu benshi twagira Mungu zari izo nzira hari n'abandi nase n'umuhanuzi inde Nahimana n'umuhanuzi oya nyine navuze se n'umuhanuzi none se si padiri se ari umuhanuzi banza wumve wowe banza wumve ku kiziriya nzira hakunda kuba ibigarasha cyane ubu rero nkawe ufite channel yitwa Baraka TV ni umukoro wawe ariko wowe unubundi babakubita ni umukoro wawe kugira ngo ubwize abantu kuri bari abantu bose bitwikira Bibiliya kandi urabona hajemo kuki hariya muri ziriya nce hava y'abahanuzi barimo bagera i Kigali bakabivanga ni ifiriti bayaza sorry urumva nyine ibigarasha biri hanze byo ntago ari bivuga icyangugu gusa oya si icyangugu gusa za Nyagatare za Gatsibo za Burengera bwaryo Majyaruguru byo mu majyepfo ariko byo mu majyepfo baraje benshi basankara basubiye ku murongo bahirimani basubiye ku murongo hanyuma idamange aracyari imboho so ikibazo gihari urabona abahanuzi benshi ubu ngubu ukuntu bavangiwe ni ukubera gushaka indamu yego ntabwo bajya basoma Bibiliya ngo bayicengere basome ko Pawulo ibyari indamu ye ibyari indamu byahindutse igihombo kubwo kumenya Kristo Yesu iyo bageze i Kigali kuko ariho hari amafaranga bagahanurira Korode akabakubita 100 umwanjye Korode namuhanuriye ikintu gisohoye amademiri iyo amademiri 2,000 urukumva iyo mbigenderamo nkajyana ry'amafaranga y'abantu kuko nabahanuriye bigasoroka Baraka rero burije yego rekaze ntahe madamu duhurire mu rugo yego mugira ibihe byiza mwese yego mukunda abagore banyu bagabo mukunda abagore banyu bagore mukunda abagabo banyu bana mukunda ababyeyi mukunda abana reka tubabwire ngo mwese nakagaruka ciao ciao merci